Shuti muteza amatwi Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu mugoroba itora ridamusa rya RBA ryabahitemo umukino witwa Wizimya uzota. Wanditswe na kubw'Imana Serafine unonosorwa n'itorero ndamutse. Nitegereje umwana muto nsanga ari umuziranenge utazi ikibi ntamenye icyiza. Icyo umuhaye arakira. Icyo abwiye n'abakuru kikabihame. None se babyeyi. Karimwe mwakira abaziranenge mwabafashije gukura neza bagakurana urukundo ruzabaranga iteka. Kwiye urukundo ruhunze urwango rw'imingoma rukinjiza guhemuka. Nimukurikira umukino. Urongeye uragiye nanone Bosco? Harya zina rembe kubwiye mama? Umbwire iki? Ibyo wihaye byo kuzinduka ugenda ntabyo wambwiye rwose. Nyamara nabivuze. Niko Bosco karame. Iyo ubona icyumweru gishize uzinduka ugenda boke ufite akazi koko, wumva nta somo ufite? Ndakarera mama. Ibyo ndiba bizabyara akazi kandi ndabyizeye. Wizeye iki? Usigaye unataha umutima wamvuyemo Bosco. Rwose wa mwana we wihane gutaha igicuku ni ukuri. Ariko ntukagira ubwoba mama. Uhumva se nabaye. Ndakubwiye ngo jya utaha kibona wa mwana we. Mama ndabizi ko nkunda cyane kandi umpangayikiye. Ariko menya ko maze gukura mama. Kandi ibyo ndimo nibimfasha gushakishwa nakwiteza imbere. Bosco mwana wanjye. Ndakumva. Ko dufite isambu nini yera waje tugafatanya kuyihinga, wagira amahirwe ukazakomeza izo kaminuza ariko ntiwirirwe uzerera koko. Mama ni ukuri sinirirwa nzerera. None wirirwa he? None se mama nawe na bagenzi banjye se ngo tujye inama dukore imishinga yafasha urubyiruko gutera imbere, ntaza guhinga nk'uko basogokuru bahingaga, naba narize amashuri y'iki? Yego ye, ugiye kuvuga nka babandi ko tutazi guhinga kijyambere? Uretse uzayibona mama. Mbona iki? Itsinda ryanjye na mushuti wanjye nitangira gukora ibikorwa twiyemeje. Uzavuga ko umuhungu wawe atakoze ubusa. Uti tsinda mwana wa? Cyane. Twishyize hamwe turi bane. Gusa afite umwanya wo gukora tugahura kenshi turi babiri. Abandi baba bari he? Ubundi tumaze iminsi twiga umushinga wo kwiteza imbere nk'urubyiruko. Urubyiruko gusa se abakecuru ntimwadushyiramo mwana wa? Mama rwose uransetsa. Ngo ngusetsa. Itsinda twakoze ni iry'urubyiruko rurangije amashuri yisumbuye. Turashaka kubyaza umusaruro ibyo tubona hano iwacu maze tukiteza imbere. Sinibida. Gusa jya ugenda utahe kare mwana wa. Rega mama, akazi gakomeye rwose ko kwiga umushinga turakarangiza uyu munsi. Ikindi kandi mwana wanjye, ubwo utangiye kujya muri bene ibyo by'amatsinda, uramenye ujye umenya ko abantu bose atari beza. Kutese mama. Ubwo se abo mubana muri ayo matsinda bose urabazi? Ndabazi rwose twariganye. Keretse umwe w'ubu wiga muri kaminuza twiyambaje ngo duhe ibitekerezo. N'abandi bose twariganye pe. Bose bavuka iwacu mu kagari no mu mudugudu? Nyine hari abakavukamo n'abavuka mu ko duhana imbere. Kandi ntugire ubwoba. Ibyo dukora ubuyobozi burabizi rwose pe. Twariganirije ushinzwe imibereho myiza. Mwana wanjye Bosco. Karame. Jya umenya ko nagusigaranye urubumwe. Ndabizi mubyeyi. Mama rero wirirwe. Wirirwe neza mwana wanjye. Njye rwose ndangiye ngeze hano nkikubona ifirimbi ikavuga. Njya wihangana nyine. Ubona tumwe ubushize yambwiye ko ari urwaye. Nubwo ntabwo ndakira neza. Yose. Kandi natari wari ukwiye guca inkoni zambukazana umwana wanjye nkamubona. Tukamenyana kuko narwaye pe. Nabuze aho mpera Claude mubwira ko uri hano umunyabugingo. Narahabuze neza neza pe. Kandi rwose utangiye kumpinduka ari wowe wanshutse ngo nimuke njye iwacu. Kure yaho umwana wawe atazakumenya. Nisubireho rwose natari. Singiye gupfa nacyiryera umwana wanjye. Amafoto ye wanzaniye kuva ari muto ndayitegereza nkabona ukuntu yavuyemo umusore mwiza. Ni umusore rwose. Ibyo rero bituma numva nifuje kumubona nkamuhobera nkamubwira ko ndi se. Niba warisubiyeho rero njye sinakwisubiraho umunyabugingo. Uti iki? Ni ukuri. Claude ahita anyanga
kandi sinabasha kubaho umwana wanjye anyanga. Ariko ndamushaka natari. Ariko umunyabugingo urumva ibyo nsaba bishoboka. Wowe ubwawe uhambwiye ko ufite ikimwaro cy'uko umwana wawe azakura yumva se yarakoze Jenoside. Ndimukava mu rugo rwawe njye iwacu. Ba nyirasenge ndabiyama duhinduka abanzi. Umwana agize imyaka 26 none ngo uramushaka. Natari. Ndakumva. Naribeshye. Umwana wanjye agomba kumenya. Dore ubona arwaye umwijima. Ejo cyangwa ejo bundi ushobora kumpitana ntaramenyana n'umwana wanjye. Icyiza aza kumenyaho ni iki munyabugingo? Mvuze ukuri. Nuko se yamaze abantu. Oya. Inama twagiye ni iya mbere sinakwisubiraho. Urumva? Ihangane uzagenda uzi kusize umwana w'umuhungu. Umusore mwiza cyane ni umwana mwiza utazi ko se yakoze ibyo byose. Nukumbwire koko natari. Munyabugingo, njye ubwanjye sinafashe icyemezo cyo kugutandukanya n'umwana wawe. Wabigize mu ruhare. Dufatira hamwe umwanzuro ko kugira ngo Claude azakure azi ko se yakoze Jenoside, azakure azi ko se yantereye indi waca akanyanga. Ndabyemera nabigize mu ruhare. Ariko nyine. Ntariko nta nyine munyabugingo. Rwose sinshobora kubwira Claude byawe. Impamvu ndi hano ndayizi. Ibyaha byanjye ndabyemera. Rwose nta muntu ndenganya n'umwe nka bagenzi banjye. Naracumuye rwose ku Mana no ku bantu. Njyewe ndi uwo guhana. Ariko mbabarira ndashaka kumenyana na Claude. Munyabugingo, hari ubwo numva ntaza hano nkongera nkibuka ko nagukunze. Wampemukiye ubwa mbere ubwo wakoraga ibyaha by'indengakamere biguheza mu buroko. Wishaka rero kumpemukira utuma umwana wanjye umunkunda nyanga. Ubuse nkubwiza iki koko natari? Kuko urusa n'uwapfakaye kandi uriho umunyabugingo. Mubireba? Natari wambabariye koko. Abo wiciye barakubabariye. Ariko njye numva ntarakubabarira rwose. Reka nzature mbivuge. Njye wanyishe mpagaze. Twashyingiwe mfite imyaka ingahe munyabugingo? Ntabwo uyibuka kugira ngo wumve urupfu wanyishe. Wari ufite imyaka 20 n'imwe. None se? Njye nari mfite 30. Nyuma y'umwaka umwe wonyine nibwo Jenoside yakorewe Abatutsi yatangiye, maze wijandika mu byaha. Sibwo nari nkibyara imfura yanjye Claude, sinakwinginze ngo usigeho ukananira. Natari, ucecekate. Iyo udatuma badutandukanye ukagenda kandi nari nkigukumbuye. Uceceka n'ukuri. Ndeka, nsaba Imana impano yo kukubabarira bikanga munyabugingo. Kuko ndeba umwana wanjye wakuze atagira se. Kubera ibyaha byawe nkumva ndakwanze. None ngo ntinyuke mubwire ko uriho afite imyaka 26. Mbabarira ariko musabye imbabazi Natari. Nibura uzamuzana umuhagarike hariya ngira urutoki mwirebere rwose. Njye ureba amafoto. Ngira amafoto urire nicyo cyagushobora. Nukumbwiye Natari. Nukumbwiye nyine kandi bimvuye ku mutima. Sinzacika intege zo kugusaba imbabazi Natari. Rwose ibyaha nakoze narabyemeye. Nabisabiye n'imbabazi. Yewe ndanicuza. Utica abantu ubwo utarambabarira ntabwo nabiguhatira Natari. Icyo nemera ni uko nakubabaje. Hasigaye n'uwumva bikwiriye uzambabarira. Kandi nongeye kukwinginga ngo uzazanire umwana wanjye Claude. Wabuze ibitotsi shakuru. Ubuzima bwanjye buraguhanda. Babishanga siko. Ubundi bibaza ukuntu wamaraye mu nzu wenyine rwose. Nshatse kwiyumvira guhikanga guhita nkaba ntari kukwemerera kuyigendamo. Sinkubeshye pe. Ni ubwa mbere ndaje mu wanjye wenyine mu nzu ntagiye ku ishuri. Maze njye yaranze ko niga mbe mu kigo. Reka nkubwire. Najyaga mvuga ngo mama aravuga. Ntarabo no kuba wagukunda Bosco. Ntacyo gufata nk'akana k'uruhinja wa. Sha mama arankunda cyane ko kandi yaranyitangiye. Nabyibonye. Kubona Jenoside yarabaye ukamwicira umugabo n'abana bane akansigarana njye nyine. Ntiyongeye no gushaka byibuze ngo yibyarire abandi bana koko. Yewe ni ugutwara ababyeyi bacu hagize Bosco. Cyane pe. Kandi rero nibagiye ko nawe ugufite urumwe. Niko bimeze. Niyo mpamvu ngukunda cyane.
duhuje kutagira abo tuvinda imwe cyane pe njye wajya mbwira ko ari umusore bakunanya akamutera inda akanga kumujyana bituma zino kwa bagabo buriya hariya tuba ni iwabo wa mama harimo asengeye yigeze kuza kunsura rimwe gusa nari nkiri umwana ariko mama yaramututse yakada aramubwira ngo ntazahirahira agaruka kumurebera umwana cyamaye nka rero cyo mbega niko byagenze nari wabaye disi yarababaye sarakwe gukureka ukamenya n'umuryango wawe koro kuko umva njye iwanjye warashize mama wawe yarababaye cyane disi cyane bitavuga ko kumwicira umugabo n'abana bane bose n'umuryango we wose ukicwa mana yanjye amahano yabaye mu gihugu cyacu iyo yumvise nsese urumeza pe yego sha bangize imfubyi mfite umwaka umwe wonyine sha banyica n'abavandimwe bangira ikinege sha bosco ihangane nta kundi nta kundi ariko ntibarasubuhe turi abavandimwe cyane tekereza umunsi itsinda ryacu rizaba ryakomeye witwa managing director nitwa head of all department kandi iyo tuzayoborana neza niko ariko yaraza abasekereteri wanjye ukize ngo iki bosco naganiriraga mama we nabizi rwose bamunsinda menye ko kugira ngo uriya mukobwa nkunde byamunye bosco kose uzakunda uwawe ahamuka mwiza bahamuringa bose barahari ariko uruje ni n'uwanjye ariko se ko niganiriraga rwose mugenzi wanjye uko bigize intambara reka njyamo n'umureba ukuntu bosco niyo mpamvu umukobwa mwiza ntawe utamureba koro umva kandi urakomeza nawe urabizi ko ari mwiza ajya ureka nirebereho marase nzamwaka ibyo aba bosco ariko uzi n'ibindi dusinzire niba ari ibyo amahaye nka rero ko niyo uzamvuhira we niko kandi rero nushaka kumfata neza kumenya ko uruje ntituziga imwe muri kaminuza ubwo tuzaba turi mu ishami rimwe nawe uri muri imwe nutafata neza rero ngo nzagucungire ni akazi kabyo wumva ntiwumve nk'uko ari nk'ugire gusimiza arashaka nawe arakubaha ndamuzi uzamuvugira disi we akora nk'aho umenyeranye ibyo ndagufuhira sinkubije cyane nawe byabigaragara kuba ariko rero muvandimwe kiduhuje ni ugushaka uko twiteza imbere tukateza n'urubyiruko rwa hano iwacu si ugusenyerana ariko urabizi bosco twiyubake twubake igihugu cyacu kizira inzangano n'amacakubiri nikuruje karame papa uko nari nzi ko usanganye ku murima ukaba uzindutse hoza akarenge waherekeje hehe erega mama twabivuganye uyu munsi ntabwo ndi bumufashe gutera intabire mfite inama ku murenge hamwe na bagenzi banjye duhuriye mu itsinda ry'urubyiruko ubari fashiriya ntabira irangize wenyine ra kuko nanjye mfite inama ku karere yihangane nta kundi kuko sinaterana na bagenzi banjye rwose papa umushinga tuwugeze kure ibitekerezo bya buri wese ni ingenzi muri twe nta kibazo mwana wanjye erega icyo dushaka ni uko mutera imbere mupfa kuba mukora ibyiza gusa ko mu minsi mike tuzaba dukomera ushinzwe imibereho myiza ku murenge wacu yatubwiye ko imishinga yo guteza imbere urubyiruko itajya ibura abaterankunga nuko erega nimwe imbaraga z'igihugu muteye imbere rero nacyo kiba giteye imbere hari ibyo dutekereza ukagira ngo ni inzozi papa rwose urebye twahereye ku biboneka hano iwacu ariko tugakoresha ikoranabuhanga nuko nuko natwe dufite amaso ngo tuzarebe iyo mishinga yanyu da aho uje nazajya bayicaye hariya muri biro akitwa umuhinzi kandi atageze mu murimo aho gukoresha amaboko bizaba atakiri ngombwa yaba guhinga no gusarura byose tubikoresha ikoranabuhanga ikoranabuhanga ni ingenzi koko ngaho gira tujyanirane mu kugira vuba papa ntiwirirwe rwose ntegereza nkagukereza Claude araje nshyaho mu kanya tujyana afite igare umva mbese ndetse si igare nari kugutwaraho nyine ni uko nanga kugukereza gira uti umusaza n'umusore ntibatwara igare kimwe mwana wanjye rwose uransekeje ariko papa nawe ugiye kujya unserereza nka mama koko ijisho rya mukuru ntirigira rite harya rikuruje ntirizinduka riba ryagiye kureba nuko rero nyiramaso yerekwa bikibi ndakirebera ubuse si nyiramaso ariko rero ni ukuri dufite gahunda yo kwiteza imbere no kubanza tukarangiza kwiga kaminuza da nanjye nta kindi navuze ariko ubwo nawe utangiye kunsereza nabyumvise reka nicecekire ariko se
byagenze bite rwose kumwikirije mu rubanza mama urambaza ngo byagenze bite nta soni busko nakubwiye ngo iki wa mwana we mama ubyo wambwiye ko ari byinshi cyane namenye ngusubiza iki koko narakubwiye ngo jya wimenya busko umenye uri we umenye ko so yishwe n'abantu atishwe n'indwara isanzwe umenye ko bavandimwe bawe bose bishwe ukaba waragizwe ikinege urumva ariko ibyo ndabizi mubyeyi none kuki utagenzura ngo umenye abubana nabo ariko mbana nabo bose ndabazi mama urabazi ukamenya n'inkomoko yabo bose ko ariko mama uwaje tudika n'umuntu ari kubanje kumaze gisebe kuri cyo kabana nande koko ngewe rero ndakubwiye nguri ya musore mucuditse waraje hano nge simushaka muki mama Kurode munyabugingo simushaka muri uru rugo rwanje sinshaka kumwumva na n'umwana wanje iryo zina no kubyumva byonyine bintera isereri nako muzunga mama uzukise rero gufashe koko akira gatere wicire mama atari wowe se mama Kurode yakugize ati ko ari umwana tungana n'uko afite imyaka 26 turangana neza neza icyo nkurusha no kwezi kumwe kwa yavutse mu kwa 11 njye mvuka mu kwa 10 nta magambo menshi shaka kuvugana nawe Bosco. Mama nge na Claude rwose nika dukuri tsinda ryugira uko twise magirirane. Rizafasha urugiro ko rwacu kwikura mu bukene. Twariganye turaziranye ntasagira afite mama we wenyine. Uti ki Bosco? Nuko ibyo nkubwira n'ukuri. Ntasagira. Niko bemeze da ni wabona rahagi. Yo mama we. Mama ariko mana yanjye kuko yebaba we mana yisi nijuru we Bosco ubwo wagiye kwa munyabugingo urasa muraryo guko ariko si ibintu bibiki koko mana yanjye mama bigenze gute mama mana yanjye we mama wakwihanganye bigenze gute kuko byagize ndakubwiye ngo niba unshakira amahoro sinzongere kukubonana n'uriya muhungu rwose mama ndagukunda urabizi pe ariko sinshobora gutandukana na Claude ntazi icyo muzize ugomba kubikora kuko mbigusabye Bosco mama niba n'icyo wapfuye na mama we mwabitubwira tukabunga ariko sinashwana na Claude dupfuye ubusa Bosco karam ubuso n'abakuru wawe na banyogusenge na banyoko wanyu na banyokorome n'ubusa ibyo se nibyo mvuze koko mama Abo bavukijwe ubuzima bagikeneye kubaho rero nibo batuma nkubwira gutandukana n'uriya muhungu ko bigendeye se mwaburiye ngo bakubwire ko badashaka ko inshuti na Claude uyu mwana ni kuki adashaka kunyumva koko radio mama ufungiye nakubwiriye ngo uze kumeza wa mwana ukanga nakubwiye ko nashonje ariko mama sinzi impamvu mpatira kuza kurya rwose umenye ushaka ko nzicwa n'agahinda korona ugize n'isi kandi mama nise ubu je nigira mu cyumba ndaryama eh radio yanjye niyo yamfasha kuruhuka mu mutwe ntabwo urajura yifunga kusiga utahunjira mu buri se wabonye ndi nyoko kugaburira mwana wa ariko mama uremera ko maze kuba mukuru uko wakura kose ariko nta rutuguru kura ngo rusumbe ijosi kuronka mama nakuzo mpoza kugirane ngo utoza kubahikiremwa muntu no kugikunda none kuki ari utangiye kunyijiza mu rwango korona ngo ntusabe ibisobanuro ari gusaba mwana wanjye nyakwa hagati yawe n'uriya muhungu Bosco harimo nzi gutazi guye bityo uzashaka inshuti ahandi bishoboka mama Bosco twabaye inshuti twanabaye abavandimwe kuri te bamba bari ukanyumva ariko kukumva ni ugushyira mu bikorwa ibyo mubiye nta bisobanuro mpaye none se aho wabereye mwana wanjye kubona udusozi turebana wigeze wumva Natali yagiye kwa kabasinga nuko hagati harimo umugezi ariko uwo mugezi njye na Bosco twabashije kuwambuka yewe mu minsi mike n'ikiraro gikozwe neza bya kijyambere kirajyaho ubuhahirane n'ubushuti byoroshye kuko biri mu bikorwa by'iterambere twashyize mu mushinga wacu kuko urabizi neza abaturage bo muri kariya kagari bari imisoko riri muri aka gace dutuyemo mwana wa mzuka wirire ikindi nyumvire kuko ndi nyoko nta kibi nakwifuriza niko narimbiza ariko utigi guho umva nakwifuriza ikiri koko mama
kuntandukanya na bose ko nukunsubiza inyuma kandi nta kibi kirenze icyo Claude mwana wanjye kuko w'ikinege ndakwinginze nyumva nyina wuriya muhungu aramutse amenye uwuriwe no kukwica yakwica kandi wibeshyira nyina wa bose ko mama ni umuntu mwiza rwose mbabarira kandi ibyo ntukongera kubivuga uriki ni umuntu mwiza ni umuntu mwiza kuko atakuzi kuko atanze se sinamwibwiye ko niko Claude munyabugingo Mama, mama, uwai ki mama? Mama, yowe, mama, uwai ki mama? Uwai ki? Aba we. Munyabuki. Cyagiye cyongeye cyageze. Cyageze rutebuka we. Uko kwezi kwitwa Matiyo mutekereje numva nari nkiye kuba nyiriho rwose cyane rwose umutwemereye nabi twanjye cyane nkabona amashusho ababyeyi n'abana bahoroga bansaba imbabazi nyamuke ugira amahirwe ko wabonye usaba imbabazi ariko nawe wasaba imbabazi rutebu bawazisaba nubwo batazi guha kuko nanjye kugeza ubu ngubu hari uwazinyimye aya ni amabaruwa 30 maze kwandikira umubyeyi umwe musaba imbabazi akambwira ko azabitekerezaho aya nayo nayandikiye umugore wanjye ariko na n'ubu wapi kera umuryango nakozemo amarurerwa narawurimbuye ntibyakubuza gusaba imbabazi ariko ururimo abana n'ababyeyi bose bahungiye mu rugo rumwe tebuka we twakoze ibyaha na shitani ubwayitakomera kwigerekaho amateka mabi y'urwango twigishijwe akageza ubwo nkoresha amarurerwa nyiri umusore muto none nkaba ngiye kuzagwa muri gereza nasize nkuzanyibuka ku isi uhorihorere rutebu njye warufaranye umwaka umwe n'umugore nkamusigana umwana muto gusa uwo mwana aranze koko azi ko ndise kubera amafuti ya nyina ariko umugore wanjye sinamurenganya yananiwe kumbabarira uko biri kose muri nkanjye munyabugira nje nazaba ngiye buheriheri uwo mwana nubwo atakuzi niwe wamubyaye urumva uricara ukavuga uti mfite umwana kuri iyi si ndamufite nayo mucyagakura atari kumwe na se ahemukiye kuko umunsi yamenye ko ndi hano mfungiye ko namaze abana azababara cyane munyabugira uzukarungwa njyana mwifuza gukanguka iminsi yasubiye inyuma mbese ngasanga ari imbere ya 94 maze mu mutima wanjye nkavuga ngo bishobotse nta washuka ngo nemere nakwemera guhamagara aho kumena amaraso arimo gutekereza ibidashoboka rutewe cyangwa uba mu bushobozi mwinjire hanze y'iki kigo nakwigisha urubyiruko rufite imyaka 25 nk'iyo nari mfite icyo gihe nkarubwira ko ibyera byose atari amata ko ntakubona ishitamba ngo uturwari wambaye rwose njye rwose rutebuka nari umwana w'umusore wigiye amashuri y'umunani abanza ndi iwacu mu cyaro kwa data na mama baramaye akabanza nubakamo akazu mpinga neza yewe nategereje no kubana n'umukobwa mwiza Clementine ingengabitekerezo ya Jenoside nacengejwemo n'ubutegetsi bubi yatumye nkora amahano nica abantu twari duturanye dusangira abana babo twarakuranye ubuse mbaje icyo nungutse navuga ko nungutse iki nyabuki numva ukwiye gusaba umwanya ukajya utanga ibiganiro byigisha kuri radiyo urubyiruko rukabimenya rukamenya ko hari bagenzi barwo babaye ibigwari erega nanjye nagufasha nanjye nari nkiri muto nari nkiri urubyiruko imyaka nari mfite yari 30 yonyine none se munyabuki icyo mbwira byo gutanga ibiganiro ku maradiyo birashoboka twabaza ubuyobozi bwa gereza umenye bishoboka ubuhamya nabutanga munyabuge nkavugamo n'abariya bajya bavuga ko nta byaha bakoze kandi aribo babaga baturangaje imbere umenya b'amaraso bamenye atababuza amahoro ahari mbonye uko uvuga nabwira urubyiruko ko umuntu ari nk'undi ko basangiye gupfa no gukira ko umuco mwiza ukwiye kubaranga ari uwo gukundana kubahana no gukunda igihugu cyabo bakacyitangiraho kugihekura yewe ibyo birashoboka ahubwo no kubwira ubuyobozi bukabigufashamo
nyuma mpangayikishijwe n'abantu babiri batarampa imbabazi. Umugore aragukunda munyabugeni, uzakomeza umwingingi azagira akumve, kuko iyo ndebye ayo mafoto y'umwana wawe yagiye akuzanira, yaba ukwanga ntaba yaranakweretse uko asa. Aratangiye amashuri abanza sha, ndabibona. Ariko urabona ukuntu ari umuhungu mwiza, reba sha, reba sha, reba ukuntu ahantu hose ari kumwe na nyina wenyine. Gusa sinari nkwiye kuba ndi iburyo, hanyuma umwana wacu tukamushyira hagati. Urarota ariko? Ndarota mu buzima busanzwe iyo ntayamuka. Komeza usabe imbabazi rero, nakubara azamukuzana muhoberane nk'uko ubyifuza. Uwo munsi nuba nshaka nzasinzire birangire rutebo. Erega habuze gato mba nsanze ugiye Bosco. Twari tumenyanye ibyo rero umunyonzi yarahafashe. Reka sha ntukiyita umunyonzi, wowe ufite urundi rwego uriho. Yego nawe akazi ke karamutunze, ariko wowe si ibyo nkwifuriza. None se sha rwose hano mfite gahunda yihutirwa ngiyemo ku murenge. Ugiye ku murenge? Nako ni umuntu ngiye gusura hakurya hariya. Bosco wishaka kumpera, kuko uzi ko ndi inshuti na Claude. Ndagira ngo wowe na Claude mumbwire ibintu murimo. Na Claude se turi mu biki? Umva ni ukuri. Maze mumeze kimwe, ikibazo mbajije nicyo yarambajije. Ok, ubwo yakikubajije igisubizo yaguhaye nanjye nicyo nari kugusubiza. Oya mbwira Bosco, ni gute koko mwatinyuka kudusenyera itsinda amagirirane muzi aho twari tubigejeje? Ntabwo muzi aho twari tugeze koko? Umushinga ntitwari twawurangije, abayobozi badushyigikiye, dusigaje kuwujyana ku karere byonyine. Ibyo yibaza Claude ariko kuko niwe wandikaga mu mashini ye, niba rero yarabitwaye byose urumva nabizira se? Ariko mwembi muri abayobozi b'itsinda, mugiranye n'ikibazo mwakitubwira tukamenya uko tubafasha. Sifite icyo nkubwira Roje. Njyewe noneho mbasabye imbabazi, mutubabariye mwidusenyera itsinda. Niba hari ibyo mutumvikanyeho mutugishe inama turahari. Sibyo se Bosco? Umuntu yabagira inama, kuko Claude ambwira ko aguhamagara ntiwitabe. Niba yarakubwiye ko mpamagara sinitabe se, njye ndamuhamagara akitaba? None se mu by'ukuri muragira ngo tubigenze dute? Ntimushaka kutubwira icyo mwapfuye nibura ngo tubafashe? Ubwo twemere mudusenye koko? Mukomeze ibyanyu twe mutureke. Urumva nk'urubyiruko bagenzi banyu twaba tumaze iki koko Bosco? Tubaretse mugatandukana, umwe akaba atagishaka kubona undi. Mwari abantu b'inshuti twese dufata nk'icyitegererezo. Twabaye inshuti nyine kuko tutari tuziranye. Uti? Uruje wimbaza byinshi. Claude ni umukunzi wawe ugenda umaze icyo urangijije, kuko niwe watangiye umukino. Umukino? Cyane. Niba atangiye kunyihunza namuhamagara ntanyitabe, nanjye no kumureba wa mama akambwira ko adahari. Nanjye rero nageze wanceka intege. Uravugisha ukuri se koko Bosco? Cyane rwose. Nyine njye nari mfite impamvu nyinshi zo gutandukana na Claude, ariko bikaba amaze byibura amaze kumubaza impamvu yambeshye, ntiyashatse rero ko duhura ngo tubiganire. Yakubeshye iki Bosco? Yakubeshye iki cyatumye mutandukana? Itsinda ryacu ryabagenderagaho rikaba rigiye gusenyuka. Sinabikubwira Ruje, rwose nzi ko umukunda akagukunda, kandi sinshaka kubateranya, kuko umumenye wahita umusaba umutima wawe. Ngo iki Bosco? Ubwo se wowe uvugisha koko umwana wawe? Mbabarira mama, mbabarira undeke mbanze ntekereze neza. Umwana wanjye rwose uragira ngo nzimanike? Ngo uzagira ute mama? Nimanika kubera iki? Kuro, umaze iminsi ibiri udasohoka mu cyumba cyawe. Wanyihoreye? Nakuzaniye amata ntiwayanyoye, nakuzaniye ibiryo ntiwariye. Kuro, ko ari wowe mfite muri iyi si? Uriya uzi inzara ngo nsige hehe koko? Nasohotse ariko kandi nanariye mama. Wariye? Iyo ntaryo wumva mbasha kuvuga. Wimbeshye Kuro, mwana wanjye rwose ibiryo uko nakabishyize mu gisuperi simbisanzemo. Sinariye hano ariko nariye. Nenda usigare teka akakugaburira. Ninde wizera kurusha nyoko wakubyaye? Mbwira. Uretse wumve mama. Mama, ndumva kutarya ni ikibazo, none no kurya ni ikindi? Si ikibazo cyo kutarya. Ese uragira ngo nzakuvire mu rugo? Uvuze ngo iki Kuro? Uzasiga ugende ujya he? Ugende nye ushaka ahandi mba? Claude mwana wanjye, kuzi ko ngukunda watuje tukabana neza nk'uko byari bisanzwe. Mama, igihe cyose utarambwiza ukuri ntituzabona twumvikana. Aha, nari kubwiye kandi. Aha, wa mwana we rwose mama,
ntega amatwi nkubwire ibintu byo guca hirya no hino ngewe ndabirambiwe data wambwiye ariho yarapfuye yarahunze aherereye usubiza kandi buri gihe uko ngize icyo mbaza kirebana na data urarira uragira ngo nzabaze ndengewe ubwe wambwiye ko utashakana na bose kuko hari ikibazo uzi bagiranye na data udashaka kumbwira hari niba ariho wambwiye ahari nkajya kumubaza icyo kibazo nkisha nakubaza mama kubera iki uko biri kose ijoro ari umbwije ukuri nutambwira rwose ndafata umwanzuro kuro uwo ni mushyitsi njya kumukingurira ngiye epfo buze si ni wowe twajije nyuma y'ubugisha bite kuro ni byiza mukobwa mwiza bite se kuko nsuye ntunguye se we naguhamagaye ntiwanyitaba ariko umenya wanyitiranyije na bosco kuro ndashaka kumenya ukuri urankunda utewe n'iki kumbatse ikibazo uruje ndavuze ngo nsubize uruje ngiye kugusubiza nk'uko petero asubije kirisito urabizi ko ngukunda none si umuntu akunda undi agira ibyo amuhisha ariko ntacyo naguhisha ubu kugeza ubu simbyumva wowe na bosco mwanze mudusenye itsinda birarangiye kubera amabanga ari hagati yanyu tutazi ndakubaza ukandindagiza nabaza na bosco nawe akandindagiza ndumva ariko urukundo rwanjye nawe ntaho ruhuriye n'ubushuti bwanjye na bosco n'imikorere y'itsinda kuko mbere y'uko iryo tsinda ribaho njye nawe twarakundanaga none si uko turi mu gihirahiro bizagenda bite ibyo mbaza nanjye aracyabishakira igisobanuro ntacyo mfite uruje ntacyo mfite pe none se niki wowe na bosco mupfa mudashaka kuvuga kuko kuro byose ni mama uruje mama we mama umbyara mama wese niwe waguteranije na bosco ko ari birebire uruje ko mama kimenya iwabo wa bosco neza yatangiye ambwira ngo hagati yanjye na bosco hari inzigo itaziguye inzigo itaziguye si ubwo ni ukuvuga iki byaranyobeye neza neza uruje yambwiye ko nari inshuti n'abandi b'isi yose hatarimo bosco ndabyanga ariko nawe ngiye kubura mama umbyara hariho ngira wenyine ndazibukira pe yakubwiye se ko aziyahura si ibyo ahubwo hari ubwo yataye ubwenge mpuza abaturanyi tumujyana kwa muganga none si iyo nzigo bosco warayizi ibyo ari byo byose hari amakuru bosco afite na fitruje kuko niwe watangiye kunyihunza mbere kandi bosco avuga ko ari wowe wabitangiye wapi urumva mutitana wa mwana koko ese ninde mwavuganaga bosco sosiga winyongereza mama oya mwana wa oya ni ukuri nuko narinje mu nzu ntabona ko mfite n'umweyo narinje kugusaba kumaniriya mirayi dore yabaye myinshi mu gisenge nuko nsanga uri kuri telefoni eee mpereza ngufashe kumuna yanahaye none se kutansubije ariko se mama ubwo kuko urashaka kumenya iki kumaze igihe utishimye ariko nkaba numvishe uwo mwavuganaga yakunejeje mwana wa rwose wasekaga wishimye ahubwo ndagiye mama amakuru wampangaruriye icyizere nibyo mwana wa cyane rwose umaze igihe umeze nk'uwitereye icyizere cy'ubuzima koko ahubwo se mama ndakumva uburoso bwanjye buhanagura inkweto ko nabushyize ahangaha wabushyizeho ko ntari kubona ninjye wabuhakuye bosco rwose usigaye wandarika ibintu byose aho wiboneye reka agakweto kanjye rwose nkanagure neza rwose ndabizi iyo umuntu yambaye neza agaragara neza mbe bosco ahantu ugiye niye ni mu karere bakurangiye akazi ku karere mwana wa ese ugiye kuba meya noneho bosco gusa uraseka iki koko bosco uransebya rwose uransebya pe gute se kuko ntuzi ko meya aturwa n'abaturage urambaza ngo ngiye kuba meya ntuzongere rwose jya wumva amakuru uraneye sinjya numva radiyo nyumva iyo ngiye kwiyumvira ikinamico gusa bana rwose ntabwo ngiye kubameshya ntabwo mvuga no kuzaba weda ndarangiza kwiga kaminuza ngeze ku rwego nifuza nkiri mu nzego z'urubyiruko nshobora no kuziyamamaza da nahise ubaye iki mama nibyo mba nibutse bosco ntukibuke ngo wabare mama jya wishimira ko turiho njye nawe ko turi mu cyiciro cy'abacu ko nzaharanira kuba umugabo kugira ngo nkubahishe yego kugira ngo nkore ibyo bo twabuze bose bari gukora uko zahabo bose wavunika mwana wanjye umuryango wacu wari munini kandi wazize gutura hamwe maze baturimbura uko twakabaye
Mama ntabwo baturimbuye kuko nge nawe turiho. Turiho mwana wanjye kuko umugira neza yantoraguye mu muringoti mpirita kanshyiriwe. Buriya mugira neza n'umugore we n'abantu ntazibagirwa. Dafroze uriya. Uzamunyambikira ikamba mwana wa. Arabizi rwose ko ari inshuti yanjye. Ariko rwose ajyaga ntereso n'ugiye kumbuza nyita umugabo we. Reka kwita umugabo we nuko yafashije Imana kugusubiza ubuzima. Umugabo yantoraguye mpirita bantemye mu rubavu kandi nguhetse busko. Wowe rero uko nakaguye nguhetse wahise uhwera. Ese ko gitangise bava kure mama. Ngahindura izina so yakwise rero. Cyane pe. Dafuroza yari asanzwe akora ku kigo nderabuzima kandi nawe afite umwana w'uruhinja. Uriya mukobwa wabo urujeni. Ndamubona urujeni. Yahise aguheka rero yirukira kwa muganga. Ntawe ari gukeka ko umwana ahetse ataruwe kandi bari basanzwe bazi ko afite umwana muto. Niho bagufashije kugaruka mu buzima, niho yakuye imiti yo kumvura bakamvuriraho mu rugo aho bari bampishe, maze tugarura ubuzima mwana wanjye. Kuno kuri Imana ni nziza pe. Mama, ayo mateka uhora uyansubiriramo. Reka nitegure njye kukarere ntakerererwa. Kandi humura batugire neza nzabana nabo neza nk'uko ubyifuza. Ni ukuri. Gusa n'abandi bose dukwiye kubana rwose kugira ngo twubake igihugu kitagira amacakubiri. Utazura kaboze bose ko. Ariko abana babo rwose ni kuruje. Ubwo kuko ntuzi kurasa umwambi w'ikibiriti. Zana hano muhere iki. Erega abana babo badutwara umuriro baba baduhemukiye. Ntutinda kugaruka buriya hari impamvu baba uhagaritse. Ibintu nk'ibi byo gucana amabuji twarabyibagiwe hano iwacu. Rwose muri mu munyenga mwana wanjye. Umwijima wino ntimuwuzi. Ndawiyobewe papa. Ndawuzi. Ntinya kujya hanze nimugoroba, ngatinya kujya mu nzu hatabona. Ntabwo ntawibagirwa. Mujye mwishimira nyine ko mufite igihugu kiyobowe neza. Niko bagerageza gukwirakwiza ibikorwa remezo mu baturage. Twurubyiruko rwose turabyishimira. Kandi twiyemeje kugerageza kubisigasira papa. Nuko mwana wanjye. Maze azakurana ubunyangamugayo nkase umugira neza ndetse na nyoko da Froze. Ibyo byo nzabiharanira papa. Iyo mbona abantu bose no baze bakugisha inama ntawe kwishisha. Nifuza kuzagira umuryango nk'uwawe. Nibwo bwawe uzabiharanira rero. Ubona nyoko abantu bose batamukunda. Abagana ikigo nderabuzima ntibajya ntamushakisha. Yatakoze ubona atajya mu murima agahinga agatera intabire. Atavuze ngo ndumunye amashuri. Ariko nanjye amashuri ntambuza kujyana nawe mu murima papa. Aha. Ibyo ndayivugira ko hari ababyeyi bajya baza hano kundegera abana babo. Badashaka gufasha iwayo imirimo ngo ni abanyamashuri ra. Niko. Ayo mashuri se mwana wanjye washyira ku isahani ukarya. Ariko bene abo nanjye ndabagaye. Kandi no mu nshuti zanjye zose ntawitwara gutyo. Uvuze inshuti zawe ndibuka. Niko ye. Ryatsinda ryanyu ryahindaga rigeze kuki. Ko ntaheruka kukubona woza akarenge ugiye ku murenge mu itsinda ry'urubyiruko. Papa, uracyabaza iby'itsinda koko? Habaye igize. Uko ryahagurukanye ingufu niko ryahagwanye ingufu. Rwiririza mpinga, niko byagenze bite? Ntako ntagize ngo ningenge abayobozi bacu baranga barananira papa. Nuko nanjye ncika intege ndabireka. Abayobozi banyu se nibo banze ko mukomeza? Sinzi utubazo ngo bagiranye, nako ni ikibazo gikomeye. Kaho. Abantu se bari inshuti kuva twiga mu mashuri abanza, tukajya mu yisumbuye, ntitwige no ku kigo kimwe. Ariko abasore bagakomeza kuba inshuti. Twayarangiza akaba aribo badukangurira gushinga itsinda. None ubu ntawe ukivugana n'undi. Bishoboka. Kuki ibyo bintu utabimbwiye kare ko usuruje? Wowe se bari kukubwira icyo wapfuye? Nta n'umwe ushaka kuvuga. Uwambajije wese ambwira ko adashaka kubura nyina kandi ari we wenyine afite. Kaho. Abayobozi banyu se ni bande? Ni Claude na Bosco. Ese? Papa, uzi icyo bapfa? Mbabwira nabigejejweho n'abagize akanama kiga imishinga hano mu karere kacu. Kandi nimutavugisha ukuri murahomba mwembi. Yewe ugiye mbuze icyo mvuga muyobozi. Ariko se bamaze kubona ikibazo kuki batagahamagaye bagahitamo kwitiraga ku muyobozi ushinzwe urubyiruko koko. Yikora. Nuko imishinga yose iteza imbere urubyiruko ngiye ngomba kuyisinyaho kugira ngo ishyirwe mu bikorwa. Urumva rero basesenguye bagahura n'ibibazo
ntibari guceceka cyangwa kubaza ba nyirubwite batambajije. Ndabashimiye rwose Bwana Karangwa ko mutatwihoreye ngo mwifatire indi mishinga kandi byarashobokaga. Urashimira suzi ibiri burangire gute? Umva njyewe icyo nkeneye ni ukumenya uwakopiye undi muri mwe. Ariko we pe kuko ntibyumvikana ukuntu abantu babiri batanga ibintu bisa bigeze aha. Wagira ngo hari uwibye mugenzi warafotoza. Nta wibye undi rwose muyo ntaho mwibye pe. Ok ubwo mwarakubiranye ariko we pe kandi nk'uko mwabivuze byarashobokaga kuba twafata undi mushinga kuko urubyiruko rwapiganwa ari rwinshi. Birumvikana ariko ababishinzwe bambwiye ko uyu mushinga wanyu ari mwiza ukeneye kurusha indi yose babonye. Ariko ikibazo kivuka ari uko babonye watanzwe n'abantu babiri kandi batandukanye ku mushinga umwe. Tuvugishe ukuri ko nicyo cyonyine cyadufasha muyobo njye na bosiko rwose twari umuntu. Hanyuma nyine turatandukana ariko twatandukanye ibitekerezo twaramaze kubishyira hamwe. Ubundi Claude yari n'inshuti yanjye pe. Twiganye turangiza dufite gahunda yo kwiteza imbere tukanateza urubyiruko bagenzi bacu. Tubyaje amahirwe ibyo dufite hano iwacu. Tukirangiza ayisumbuye twicaye. Twahuje abandi bagenzi bacu tubabane. Buri tsinda twese magirirane. Rwose ubuzima umurenge rwacu banadushyigikira pe. Umushinga turawiga turawandika ariko bigeze hagati mbese tugirana akabazo. Itsinda rirasenyuka. Rwose sinari nzi ko Claude yatanze umushinga mu marushanwa. Ewe nanjye sinari nzi ko wawutanze bosco pe. Mbese ubwo byari magirirane mwabihinduye nyamwigendaho? Rwose ndabona ariko byagenda. Mutobore rwose muyobo ntawakopeye undi nta n'uwibye umushinga wundi nuko wahoze ari uwacu twembi. None twe nta kibazo dufite rwose mwabasurimwe. Nimwe mufite ikibazo ahubwo. Mutobore rwose muyobozi. Mbere yo kubahamagara rero hari ikiganiro nabanje kugirana n'abagize akanama k'iyi mishinga hano mu karere kacu. Turumva duteze amatwi. Ni uko kugira ngo musubire mu ipiganwa mufate iyi mishinga yanyu yombi n'ubundi isa mukayigira umwe. Umwe gute muyobora? Ibintu ni bibiri. Turumvikana neza? Turumvikana. Kongera gukorana nk'itsinda kuko n'ubundi icyo twifuza ni uko urubyiruko rukorera hano cyangwa se mukava mu ipiganwa. Murumva neza? Natakambye aha ngaha kugira ngo banyemerere kuvugana nawe munyabugi. Utaza nari gusara. Usazwa n'iki se kandi? Ndi mu bibazo bikomeye. Ndashaka kuva ahahoze ari iwacu ngasubira iwanyu. Ariko nzi ko mushiki wawe atazanyemerera. None rwose nyandikira urwandiko runsubiza mu mitungo yacu. Njye nawe ya mitungo yacu. Byakugendekeye bite se? Nyine erega hari iwacu niho hatuye wa mugore witwa Kabasinga umwe wakwimye imbabazi. None yamenye ko Claude ari umwana wawe. Mbese nyine ni birebire kandi bampaye igihe gito. Urumva wowe unyandikira ibyo ngusabye ubundi iri joro ndarara nimutse. Ubu naramwandikiye ariko ntegereje ko asubiza. Nuko rero njye ndashaka kwihungira n'umwana wanjye kandi ngahunga Claude ataramenya ibibazo byawe nabo. Njye ariko sinshyigikiye guhunga cyangwa gukomeza guhisha umwana kuri Natali. Mubwize ukuri rwose. Rwose umunyabugingo rwose ufite ibibazo. Ntuze urugamba narwanye kugira ngo umuhungu wawe atandukane n'uwa Kabasinga bari inshuti. Natali wateranije abana. None nari kubigenza nte? Kuko Abasinga uwo yari yavumbuye ko Claude ari umwana wawe. Ariko ubundi ninde wakubwiye gusiga unyitiye umwana izina ryawe ry'inkoramahano? Natali waretse kumserereza koko. Nimenya ko umuhungu ucuditse n'uwacu ari uwa Kabasinga nambaza umutima numvise ngiye gupfa neza neza. Kuko aho kubura Claude nava kuri iyi si. None se kuba inshuti na mugenzi we koko bihuriye hehe no kumubura koko? Uriya mugore yari kumukura kuri iyi si munyabugi. Kuko nanjye ubwanjye ntashobora kumvugisha. Koko rero none se ubwo hanze aho ngaho muracyareba nanjye ngo kandi twebwe twaremeye ibyaha tugasaba n'imbabazi? Ariko Kabasinga sinanamurenganya. Njye nzakomeza musabe imbabazi kugeza igihe azongera ko ari ngombwa akazima.
kuko nyine ninge wamuhe mugezi wambe muki si yabigenza ate nyine none uruva umuntu wanze kukubabarira se yari kugenza ate umwana wanje nako nkorera ibyo nagusabye ngende mpunge sinabikora ntabanje kuganira na mushiki wanje ariko gusubira mu byanjye ni uburenganzira bwanjye ndabyemera ko ari ubwawe none ariko hari ibibazo byinshi bigomba kubanza gukemuka na tare none ukwavuye se ntukuze imyaka wamaze utansurura yize mushiki wanjye niwe wenyine wanyitagaho bivuze ko na Claude nta burenganzira afite ku bya se rero arabifite kandi rwose none ndacyagusaba ngo ngirire ibambe rwose uzanzanira umwana wanjye tumenyane kandi ubundi ko ushaka kwimuka uramujyana umubwira ko umujyanye kwa satazi azi ko se yantaye mutwite ikindi byo ngomba kumubwira n'injye ubizi uhagurukije umwana ku ntebe y'ikinyoma ukamubwiza ukuri koko natare nawe ufite isoni nkanjye se korobye yewe nzi ko ari byo zifite ahubwo bosco kozo utari inshuti se sha byakubonaga nkanjye byamvunaga gusa se numvaga hari icyo mbura mu buzima bwanjye gusa ariko se korobye byagenze bite koko uzi ko numvaga nsa nk'uwapfushije umuvandimwe nakundaga cyane nkanjye rega ni uko none se bosco ni mu by'ukuri byagenze bite ubwo banze umbwire kugeza ubu ngiye sinzi ikibazo mama afite gusa kuko yanze kunsobanura neza neza niyo ngize icyo mubaza araturika kare akambwira ko atashakana nawe gusa ko hagati yanjye nawe harimo inzigo itaziguye akambwira ko adashaka kumbura cyo hari nubwo yagize atya yitura hasi abura umwuka agira ngo arapfuye amahe nka rero ndareba rero usanga muri iyi si umuntu nzi afite ari umwe gusa ariyo mama wenyine fata icyemezo cyo kuguhunga da ababyeyi bacu ko numva ari bamwe nawe mama wawe yakubwiye ko dufitanye inzigo bosco njye mama yambwije kuri koro gusa kugeza ubu sindabyemera ngo koro wowe ushobora kuba uri umwe wanyu kuko wavutse urumwe ariko njye sinavutse njyenyine navutse ndi umwana wa gatanu iwacu ndakumva bosco abo nkurikirana papa bishwe muri jenoside yakorewe abatutsi yewe buriya ngo hariya dufite amasambu hariya atuye umuryango munini cyane wa ba data wacu ba masenge ba marume na ba mama wacu yewe ngo na ba sogokuru bari bakiriho ubwo jenoside yatangiraga rero bose bahungiye hamwe natangiye gusesa urumeza bosco bose baraje barabica koro amahirwe njye nama twagize ngo nari narize cyane ampetse bituma mama bamwinurira baramubwira ngo nasohoke nasohoka nzembagize narababaye bosco utere nanjye ukandiza koro ubwo ngarukiyeho gusa menya ko abacu bose bapfuye agasigara njye na mama kandi mama nawe yari yatemaguwe kandi rero bazanye igitero cy'amazu umuryango wacu ngo yitwa munyabugengo turitanga bosco niyo mpamvu mama wawe yamenye izina ryanjye agahinduka mureba nyine yarambwiye ngo ariko si uko kundi kubwire koro mbabarira ubimbwire ndakwinginze bosco rwose mbwize ukuri nyine uwo mugabo watwiciye ni papa wawe ngo iki bosco ibyo uvuga ni ibiki koko nibyo rwose njye nta papa ngira mama wanjye yambwiye ko bamuteye inda ari umukobwa kandi umusore wayimuteye yahise ava inaha njye nta papa ngira rero mama arabizi neza yewe nubwo hagati yanyu natwe ari muri ya mugezi ngo bari baziranye neza hariya muha rero ni iwabo wa mama wawe ibyo ndabizi mama wawe rero yashatse hafi hari iwacu nyine kwa munyabugingo wonyine wabaye uruharwa akamara abantu urambeshya bosco ntibishoboka ntibishoboka sinabyawe n'umwicanyi ujya niko bimeze yewe mama wawe rwose aranafunze yakatiwe burundu mama wawe arabizi neza cyaba batata we ntibishoboka bosco we n'umwicanyi burya yewe we reka ngire Claude ugize mu kinatari nyamuna mugira neza ntabara ntasanga agiye tuzisobanure nta mwanya wo gutuza mfite yewe nsizahambira n'inkire ndasanga agiye inde kandi ajya he umwana wanjye Claude yabishe yandakariye ngo ntashaka kuzongera kumbona nsizahambira ngo aragiye ibyo ni ibiki papa
ngo habaye iki ese uracyari hano mu kofu ngo Claude agiye ese kandi nanjye simbizi rwose ubwo se nigute Claude igihe yagenda atangiye ntabwo byumvikana nshaka kubyumva ibi ni ibikira ariko uyu mukobwa se kandi wagiye ngamubwira neza natari nyine Claude yamenye ko namubeshye kose ari munyabugingo ufungiye ko yakoze jenoside none umwana wanjye yandakariye aragiye ngo ntashobora gukomeza kubana na nyina w'umugome nibyo nanjye natari igihe twigishije abantu kubohoka no kubwiza abantu ukuri ku mateka yaranze igihugu cyacu wari uri aho warahishe umwana ukuri koko yewe ntibyari binyoroheye gutobora ngo mbwire umwana wanjye ko se ari ruharwa wamaze abantu kuri uyu musozi mugira ne buriya Claude ntiyari azi se munyabugingo bw'agifungo yarambwiye ngo mpungire iwacu ngo umwana we azakurire kure y'amateka ye numva ngiriye neza rero kuko nanjye nari naramuzinutswe kuko namwohererezaga amafoto y'umwana we ariko simusure imyaka icumi yose yashize namugeraho ngeze aho umutima urandya nibuka ko munyabugingo twashakanye twarakundanye kandi ko nateganya gushaka undi mugabo mu buzima bwanjye nuko njya kumusura ariko sinabwira Claude ko se afunze ubwo yamubwiraga ko abaye namubwiraga ko yantereye indi wacu akanyanga ariko nyine ngahamagara agafotoza akadufotora nasura se nkamushyira amafoto wose aramuzi kuva ari muto uko yagiye akura kose kugeza ubu ari umusore hari nayo namwibaga yifotoranije na bagenzi be ku ishuri nkayamushyira ku mafoto gusa ariko umwana ntamenye se ntamumenye mugirane ntamumenye rwose kandi uko imyaka igenda ishira nsaza nta mugabo ntaranapfakaye ngo bigire inzira ndushaho kurakarira munyabugingo ku buryo aho yisubiriyeho akansaba kumuhuza na Claude na byanze none se Claude yakuyeho amakuru yuko se afunze simbizi mugirane yagize atyo ataha yabishe yirundurira mu cyumba cy'araryama ngeze ngo ndamubyutsa asohoka yabaye inyamaswa n'ubwa mbere nabonye umwana wanjye yarakaye none muri iki gitondo abyutsa apakira ibye byose ngo aragiye ubu agiye he kuko nta mwene wabaza aho atuye koko ihangane nshaka agakoti nkinge mu bitugu tujyane ngende sinshaka ko mama agaruka akansanga hano kurekura ukajyayo kuko kurekura urashaka kujyayo aho nerekeje nange simpanze pe ariko sinshobora guhamana na mama wabyaye ngakura nzi ko ankunda na haryarya mama wawe aragukunda cyane kuro ibyo yakoze byose bikoreshejwe no kugukunda nawe ni ukumbwira urushe koko ugatinya ukavuga ngo mama arankunda cyane yarantiranije n'inshuti yanjye bose ko azi neza ko ari twe twamuhe mu kiti kuro erega ndakumva inshuti yanjye ndakumva umukunzi nkunda ariko ndakwinginze wifata icyemezo ukoreshejwe n'umujinya ushobora guhura n'ibibazo ukabaza abantu bose bagukunda umuntu nzi nawe abaza ni wowe uruje undi ni busiko ariko mama ndanabitekereza nkumva sinshaka kongera no kumubona mu maso ariko wivuga utyo kuro urabitekereza ariko uruje kumisha data wambyaye ariho ubu se wariho atekereza ko yasize abyaye umuntu cyangwa ni inyamaswa ihangane nyine ucururuke ntufate urugendo rutagira aho rwerekeza ubundi rwose nzaguherekeza tujye kumusura uzi n'ibindi wajya kubana nawe muri gereza kuko umenya ariho hantu abantu batagira umuntu bose bakwiye kuba ariko ibyo uvuga n'ibyo kuri utagira umuntu ninde se ni njyewe wuruje umuntu usa amaze imyaka 25 muri gereza ntaramusura na rimwe ariko wikwirenganya nawe ntiwari ubizi ubu se aziko ntabizi uruje cyangwa aziko ndi inyamaswa nkapfa umva kandi nawe umwisi inyamaswa niyo we niyo niwe wamaze umuryango w'inshuti yanjye bose ko arangije asiga icyasha cyo kunyita izina rye izina ryawe siri bikuru nyine nuko ari uko ubu se ko kumvuga iki ko numva ntafite icyo mvuga koko ntufite icyo uvuga nyine ndabona ari Bosco alo karame Bosco ese we iwanyu mwarimutse kubera iki se hageze sangara kinze da sha nagiye kureba Claude kandi umfashije waza ukamumfasha yananiye sha nyine narinje wanyu kureba papa we ngo tujyane kureba Claude narayamugejeje aho ameze nabi kubera ibyo twaganiriye ntabara Bosco mbabaruze hano ndakwinginze Claude ataducika
ese no ubore kusiga usuka mu rwihero umunyabuke ari umugore wanjye ugarutse none warashaka ikisubwo njya wisubirwa mpaye ufite abaza kugusura twene ryangwa yacu dufata nk'abapfuye uzabone hagiruza kureba rutebuka ndarebwa nande ko nasize ubusimusozi sinashatse sinabyaye ababyeyi banjye barashaje ningende rutebuka narihemukiye ariko nakubujije kuvuga ayo magambo rutebuka uriho kugira ngo wigishe urubyiruko dore ubuhamya bwawe bwakubaka bangana nk'uko wanganaga ubwo wakoraga ibikorwa uwakoze ukiri muto urumva kuko ingaruka rwose byakugezeho ntawifuza kuzibona mu buzima bwe ahubwo reka ngende sha reka ngende ndebuje kundeba n'usanga ari wa mugore wawe myiza umunsi w'uburize mubwire ku munsi wo gusura ajye yandikisha amazina yacu twembi nibura nanjye nsohoke muri iki gihome utunguwe no kumbona munyabugingo ariko ndabona ntabamenye ninge kabasinga umugore wambaza umutima wowe ni njyewe ndapfukamye n'impamo y'Imana wipfukama munyabugingo nje hano kuko nakubabariye mbitewe n'umwana wanjye urumva ubonye ngo ndushwe ubwenge n'umwana w'uruhinja koko wowe se ugira umwana se ndamufite ubwo mwatwicaga nari mpetse umwana w'umuhungu abantu benshi bazi ko yapfanye n'abavandimwe be ariko umugore wamugira neza yaramuvuje arakira yageze ubwo bamwohereza mu bitaro ajya kumurwaza mwitubi aremera acutse uruhinja rwe ajya kurwaza uwanjye abaho ni umusore w'imyaka 26 Imana ibihimbarizwe rwose sinarenze ko hari umwana n'umwe wasigaranye ndetse namenye ko uriho maze kwicuza nazengurutse ahantu hose mu karere kacu nsaba imbabazi ubwo nasaga rero ku murenge wacu narakurabutswe ariko nyine nkubaririje bambwira ko wambonye hanyuma rero ugahungabana niko gufata icyemezo rero cyo kujya kwandikira ibaruwa ngizi naje nzitwaje mu nyabugingo n'imirongo 76 ndazize zose kandi niba warabonye umwanya wo kuzisoma nuko bimeze nyine ndagusaba imbabazi kabasi nkubwije ukuri sinazisomye zose ariko kuko umwana wanjye ari inshuti y'uwawe nkaba narakoze uko nshoboye ngo mbatanye bikanga nasanze nakwiye guheranwa n'agahinda n'urwango nguhaye imbabazi mu nyabugingo nguhaye imbabazi urambabariye kabasi ndakubabariye umbabariye mbere y'umugore wanjye koko niba ushaka ko ngufasha kumusaba imbabazi ndahari rwose ariko njye singiye guhama muri 94 turi muri 2000 sinzibagirwa abanjye bishwe ariko sinzahama n'inzika kubabarira birampa kubohoka no kwiyubaka cyo kunywa basha yewe muri iyi minsi sinshaka kunywa inzoga rwose ngewe ngewe ni nk'aho uko turangije cyatuzanye hano kuko nsindishwa na gake ngewe niyo nsomye n'umusomo nabataba mu nama bizi rimwe rirakurangije nabwinywere mbateze amatwi abahungu beza ngaho ni mu mazi icyo mushaka ndabasubiza nyine kuba mwaragizwe umurinzi w'igihango ni uko ari icyo bagendeyeho kandi no hose urubashywe nibyo koko kwitwa umurinzi w'igihango n'ibyahawe uwo ari we wese kimwe no kurinda igihango itashoboye na bose iyo bishoborwa na benshi nibura miliyoni irenga yatikijwe niyo ari kugera kuki yabishyisemo koko kuki atakwegere ngo umugire inama yewe abona zigiriye bose siko banyumvise Claude mwana wanjye we ko wabishoboye ugahisha n'abantu kuki data yahisemo gukurikira inzira mba akica abantu nibyo nakubwiye ko iyo abantu bose bahitamo kurinda igihango ibyabaye bitari kuba cyangwa byari kugabanya ubukana ariko ni amateka y'igihugu cyacu twayabayemo turayibuka tukibuka kandi ko dufite umwihariko ukomeye ko ibyabaye bitazongera ukundi nkeneye kumenya ko data yari ameze mugira neza
yari muntu ki yabana gato n'abandi mbaza umutima ari umwarimu hariya mu mashuri abanza mama arabimbwiye yabanaga n'abantu bose erega n'umunyamugingo byaruko twese twabanaga neza pe ariko ubuyobozi buje bwacengeze mu bantu ingengabitekerezo ya genocide y'urwango utagize ubwenge n'ubushishozi agakurikira yabigendeyemo dore nk'abari abamunyabugingo abo bari bakiri abasore imifuka ubwo bacyubaka ingo babyaye rimwe kimwe n'abandi bari bato bataranashaka mu by'ukuri ibyo papa yakoze byose urabizi ndabizi cyane rwose nabibonye n'amaso yaje ibitero yagiyemo byose ndabizi ariko yemeye cyasaba n'imbabazi yazisabye ndi hisi ko ntabizi azisaba gasabuke no kuroba ntipfa rwose izamu tugabana n'iwabo wa munyabugingo irahengwa na mushiki we madarina yatishije ashatse mu wundi murenge uri bamara ahinga bakagabana kuki ibyo byose mwari mubizi ntimubimbwire njye narinzi kubizi byose si ngombwa kuganiriza umwana umwinjirira mu buzima ataguhaye uburenganzira sinarinzi rwose ko natari atakubwiye amateka nyayo impamvu mama wimutse n'akajya kubibabo nyine ni uko yagungishaga amateka koro tekereza n'ukuri icyo mbasaba ni ukumvikana koro dukunga umubyeyi wawe kuko nubwo ibyo yakoze atari byo yabikoreshejwe no kugukunda wubwe gutahari we akajya kuba iwabo si uko yari abyanze nanjye mama we ndamwumva cyane koro mbabaje gato nitabe alo yego niwe ubu nonaha ejo ok ariko se nta mahoro ko muduhamagaye nibyo bosco we umushinga wacu waratsinze we waratsinze ndumva twageze ahanatari ndananiwe pe n'ubwa mbere ngejeje iki gihe nkiri mu murima mwarya bihorereka akabasinga nibyo buriya ari uburyo nyine byatuma gutaha kare kare kose kuko kuki tutakoze dutya di hari akabaho kuzera neza abahungu bacu rwose barakoze bo baduhuje kabasinga we ndakumva hakoze wowe iyo ntagira umuhungu wawe wanjye yaranshitse neza neza yarabimbwiye waga we ngo yaramufashe bajyana kuri gereza kureba se yaramubwiye ndetse urarakarira mama wawe ugenda utazi iyo ujya utanabonye se uwo nguwo wamuteye igikomere cyatumye ukura kubeshya bibe bimaze iki nuko bajya inama baragenda bagezeyo umunyabugingo ubwo abibwirira ko ariwe wa mbere wambujije kubwira Claude ko ariwe ayo we twari twiyiciye abana natari tubabibamo urwango rutagira inyungu reka natwe twariyicaga ni ukuri uzi ko ahomba hokeye maze kwiyongeraho ibiro nka bitatu kabasi bitatu byo turanasa neza cyane bakongera bakazitanga ni ukuri yewe ariko nawe urasa neza da ni ukuri kabasi gusa neza nanjye mbikesha kubohoka mu mutima wanjye kabasi ubu natanze imbabazi uzi umutima uhora ubabaye usa n'uziritse ahantu mu kirere aba ari bibi cyane uramubwira nk'aho ntawe uzi kabasi nagize igihe cyo kubana n'agahinda kanjye nihereye inshuro nyinshi nararaga nshikagurika ngakanguka icyuya cyandenze nkarira nkibaza icyo nacumuye nkakibura ni ukuri nageze ubwo mvuga ngo jenoside iba nkiri umukobwa aho gushakwa na munyabugingo ngo nsige uko yansize ansiganye umwana w'amezi umunani gusa kuko burya byabaye afite atanu ese mu kwa munani yari yinjiye muri gereza mwumvire rwose icyo gihe rero naragerageje ndamusura nk'amezi make ubundi musezeraho mubwira ko ndi iwacu ni ukuri icyo gihe nibwo yasabye kutazabwira umwana we ko safungiye kwica abantu abakize igorora ayiwe umva natari sha tuganira ibindi ku iterambere ry'abana bacu bitubivemo
Uyu munsi nabonye bagiye bambaye ikositimu nk'abagiye gusaba umugeni. Ese ugira ngo si umugeni? Umushinga wabo wabashije kwemerwa ku rwego rw'akarere kacu, none bagiye kuwusobanurira bo ku rwego rw'igihugu. Kandi bose ko yambwiye ko niwemerwa bazabona akayabo. Usaba n'amafaranga menshi. Tekereza ko nayo ari amahirwe twari twibirije abana akabasiga. Ni ukuri. Ubwo twabatandukanyaga. Twari dushenye Natali, twari dushenye ubucuti bw'abana bacu, natwe dushenye itsinda ryabo, dushenye n'igihugu erega. Kuko umushinga wabo ni ukubaka ubushobozi bw'urubyiruko. Iyo urubyiruko ruteye imbere, si igihugu n'ikiba giteye imbere nacyo. Giteye imbere cyane. Amacakubiri yose arasenya, aragatsindwa. Ntituzongere. Umubyeyi wese ukunda umwana we ntakwiye kumutoza kwangana na mugenzi we, ni ukuri. Bibi cyane rwose. Ubundi se abana bacu buriya twabazizaga iki? Ntacyo. Ari abaziranenge kabase. Ni abaziranenge rwose. Hari uruhare na ruto bafite mu byabaye wowe ukubizi? Ntarwo. Ni abaziranenge nk'uko ubivuze rwose. Umugezi w'uyu munsi tuwurangirije mu magambo. Ndagushimira cyane Natali. Nuko ubu mfite umuntu unyaruka akaza kumfasha. Sinkihugiraho cyangwa ngo ningire uwo tuganira ibibazo twahuye nabyo gusa. Turaganira no ku iterambere ry'igihugu cyacu, turaganira no ku iterambere ry'abana bacu. Wumva si byiza cyane. Kandi mwakoze mwese kwitabira ubutumire bwacu. Mbere yo kugira icyo mvuga, ndasaba inshuti yanjye Bosco ngo yigire imbere twegerane. Bosco, ndakumva. Uri inshuti yanjye cyane rwose. Uri umuvandimwe nakuri impanga yanjye. Kandi iyo ntakugira, ibyishimo mfite ubusimba mbifite. Nanjye ntakugira simba mbifite koro. Akoze ko muhoberana nkumva ifuherera zamutse. Bosco, iyo uwo mukobwa ntibyari gushoboka. Ngwino nawe tuguhobere uruje, ni mukobwa mwiza kandi nkunda. Uko turaha turi batatu rero, harabura umwe utabashije kuboneka. Twatangiye itsinda twise magirirane. Twigira hamwe umushinga, tugeze hagati tugira ibibazo itsinda rirasenyuka. Komeza Bosco. Nakoze koro. Mu by'ukuri rero itsinda ryasenyutse kubera nyina Claude. Iswe twasaga n'umutwe waryo kandi buryo umutwe atari muzima, igihimba kiruhira ubusa. Nibyo rwose. Ubuyobozi bwaraduhamagaye butugira inama, natwe turumvira. Twongera kwiyuhuza. Umushinga wacu ubaye uwa mbere ku rwego rw'akarere. None ubu turi hano, turi bake mu rubyiruko batanze umushinga ukemerwa ku rwego rw'igihugu. Kandi twazanye agaseke. Ako gaseke ni aka. Agaseke k'uyu munsi rero ni urupapuro. Rero uru rupapuro mureba ni amafaranga. Umushinga wacu wemerewe inkunga ya miliyoni ijana zo gushyira mu bikorwa ibyo twateganije gukora. Uru rupapuro rwanditseho miliyoni 50,000 zo gutangira. Umuyobozi uzayobora ibikorwa by'umushinga ni Bosco, uzajya agirwa inama akanunganirwa na Claude.
Umunyamabanga wacu uhoraho nturuje ntitwatangiranye. Dufite rero n'umutekinisiye bavuze utabonetse ariko muramuzi mwese mugenzi wacu Jeanne. Urundi rubyiruko ni abagenerwabikorwa kandi bazahabwa akazi gatandukanye umushinga wacu tugendeye ku bumenyi bafite. Murakoze cyane. Ibi bintu si byiza se? Abana bacu barakize da, barakize rwose. Muri uyu mukino Wizimya Uzota wanditswe na Kubwimana Seraphine mwumvisemo Claude twakiniwe na Twagira Yesu Evariste Bosco twakiniwe na Imana Ishimwe Samuel Kabasinga yakinwe na Muriza Boro Marie Antoinette Urujeni yakinwe na Mugeni Yeme Natalia yakinwe na Mukamusoni Josephine Karangwa ikinwe na Mukeshimana Musa Munyabugingo yakinwe na Nitegeka Graciane Tebuka yakinwe na Ndabananiye Rwema Jean de la Croix naho Mugiraneza yakinwe na Katarebe Jerome umutoza w'abakinnyi ni Musaidizi Jean Dodier wafashe amajwi ni Mugire Joro Ryiza.